work on that song? Where can I say it? Okay, maybe I'll sit down there. Take a chair. I'll sit. Take the seat down here. I'm going to sit right here. Thank you. Hallelujah! Amen! Azaza muri choga, choga mani muri kuyuba kumaradi. Eh, ni ukuri ya choga muri yero Kristi mose. Hallelujah. Mani wa mko mishare. Ita, ya se, mwenye data na gira mbasuwa ni mbiki wa ngami kazi. Jesus is Lord. Eh, Yesu no ngami. But David, I live about 8 miles from the Queen. And I've taken a photograph. Velo, ati David aturanye n'umwami kazi, niko yabwiraga ariko ni shuti yanjye nange turanye n'umwami kazi. I don't have a picture of Jesus though. Velo, ndashaka kugira ngo mbabwire umwami Yesu. I want to talk about being qualified to serve in God's army. Ati ndashaka kugira ngo tuganire ku jambo ry'Imana rivuga gusakaza ubutumwa bwiza. My friend is going to read Isaiah 55:8-9. Muri Yesaya 55:8-9 kugera ku 9. 2 verses 8-9. Kati asome cyane mu byumba. 5:5 kugera ku 9. Erega ibyo nibwira sibyo mwibwira kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye niko Uwiteka avuga. 9. Nguko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Amen. So the Lord is saying, my thoughts are not your thoughts, and my ways are not your ways. Hey, Imana iravuga ngo ibyo yibwira ubwenge bwayo sibwo bwanyu. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Ati iravuga ngo ni njyewe munyabwenge kuruta mwewe. My thoughts are more than your thoughts. Ati ibyo ntekereza sibyo mutekereza. I want to share something now. Just the history of Israel had fallen into sin. And therefore, the Lord allowed enemies.